Intare, turanayikumura, akikumura agahinduka intare. Ariko mva tukubwira ikintu Imana ivuganye natwe. Iravubwiye ngo ugende umubwire ngo uyu munsi wamenye Intare yo mu muryango wa Yuda yanesheje, ari we Yesu Kirisito. Aravuga rwose, ndafashijwe, ndafashijwe. Imana ngo ihita ireba Abisiraheli, ihita imenya uko bameze. Ndinginga Imana kugira ngo muri iki gitondo, muri uyu mwanya, aho uri hose, Imana yumve gusenga kwawe, Imana yumve gutaka kwawe, Imana yumve ikumvire. Haleluya! Ngo Abisiraheli ifite aho ituvana, kandi nanone ifite aho itujyana. Imana nishimwe cyane. Dufite aho tuva, dufite n'aho tujya. Rero ntabwo turi inzererezi nk'uko abantu bamwe babizi. Haleluya! Amahoro y'Imana abane namwe, amahoro y'Imana akomeze kubageraho muri hirya no hino. Turabashuhuje cyane. Umushumba rero, umushumba agarutse kuri uyu munsi agira ngo ababwire ijambo ry'Imana, kugira ngo muganire ku ijambo ry'Imana. Ntimukifate cyangwa se ngo muceceke muryumeho. Dukwiye kuvuga ubutumwa bwiza kuko nicyo Mesiya, nicyo Imana idushakaho. Ijambo ufite uyu munsi ni ijambo n'ubundi, murabizi ko tumaze iminsi dusoma igitabo cya kabiri cya Mose, aricyo Kuva. Ni igitabo cya Mose cya kabiri, kivuga kuva, kivuga gusohoka cyangwa se kugenda. Bivuze ngo hari aho umuntu akwiriye kuva, hari n'aho akwiriye kujya. Iyo tuvuze gusohoka, kugenda, bivuze ngo umuntu atangiye urugendo, bivuze ngo hari aho uri kuva, hari n'aho uri kujya. Imana ishimwe. Imana rero ifite aho ituvana, kandi nanone ifite aho itujyana. Imana nishimwe cyane. Dufite aho tuva, dufite n'aho tujya. Rero ntabwo turi inzererezi nk'uko abantu bamwe babizi, nk'uko abantu bamwe babivuga. Ntabwo turi inzererezi, ahubwo turi abana b'Imana. Dufite aho tuva kandi dufite aho tujya. Yesu nashimwe cyane. Uyu mubyeyi wacu aradukunda, umubyeyi wacu yaratwemereye rwose. Afite ahantu atuva, afite n'aho tujyana. Ntabwo rero turi za mayibobo, ntabwo turi za marine. Abantu mubisobanukirwe, dufite aho tuva, dufite n'aho tujya. Imana yacu nishimwe cyane. Reka dusome ijambo ry'Imana tudatinze, twumve icyo Imana idushakaho, twumve icyo Imana irimo itubwira, twumve icyo Imana irimo idusaba muri iyi minsi. Ntabwo biba byoroshye, ariko dukwiye kubaho mu buzima bunezeza Imana. Dukwiye kubaho mu buzima twumva turi mu cyumba cyo hejuru, tukava mu kwiganyira. Imana yacu nishimwe. Hanyuma tusome ijambo ry'Imana hano mu gice cya kabiri, igice cya kabiri, hano ku murongo wa 23, aravuga ngo: "Abisiraheli batakira Imana irabumva." Abisiraheli batakira Imana irabumva. Iyi ni titre y'amagambo ivuga uburyo Abisiraheli batakiye Imana, bamara gutakira Imana, Imana ikabumva. Muri iki gitondo turasenga cyane, turabwira Imana ngo hari abantu batatse kenshi barataka, abantu bahamagaye Imana barayihamagara biranga, ariko uyu munsi mutakira Imana, mutakira Imana. Imana ifite gahunda yo kumvira abantu bayo. Hari abantu Farawo yafashe, afata mu biganza bye, yumva ko byarangiye, yumva ko azabaherana, ariko ntabwo yari azi ko igihe kizagera, ntabwo yari azi ko igihe kizagera Imana ikabakura mu maboko ye. Hanyuma ngo Abisiraheli barataka rwose, hanyuma gutaka kwabo kurazamuka kugera ku Mana. Iki ndabashimije cyane, kandi n'Imana irabasuhuza, Imana irabakunda cyane. Hanyuma ngo Abisiraheli, murabizi, baramaze igihe kinini mu buretwa, barakoronijwe n'uyu mwami bita Farawo. Farawo yari umuntu mubi cyane, ngo bakoresheje uburetwa, abona ntibihagije, ashaka kubica urw'agashinyaguro. Hanyuma nabo ngo barataka, gutaka kwabo kugera ku Mana, Imana yumva gutaka kwabo. Imana nishimwe. Dusome amagambo, twumve icyo ijambo ry'Imana ritubwira. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo, riravuga ngo: "Hashize iminsi myinshi umwami wa Egiputa aratanga, Abisiraheli banihishwa n'uburetwa bakoreshwaga, barataka. Gutaka kubatakishwa n'uburetwa kurazamuka kugera ku Mana, Imana yumva umuniho wabo, yibuka isezerano ryayo yasezeranye na Aburahamu na Isaka na Yakobo. Imana ireba Abisiraheli, imenya uko bameze." Reka nkubwire, ndafashijwe, ndafashijwe rwose, ndafashijwe, ndafashijwe. Imana ngo ihita ireba Abisiraheli, ihita imenya. uko bameze. Imana muri iki gitondo, Imana imenye uko imeze, Imana imenye ukuntu umeze, aho uri, aho uryamye, aho wicaye, aho sinzi umubabaro ufite, sinzi uko bimeze, ariko ndahamagara Imana, ndinginga Imana kugira ngo muri iki gitondo, muri uyu mwanya, aho uri hose, Imana yumve gusenga kwawe, Imana yumve gutaka kwawe, Imana yumve, ikumvire. Haleluya! Ngo Abisiraheli barataka, ngo barataka, hanyuma ngo gutaka kwabo kurazamuka, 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 ngo kuragenda kugera ku Mana. Imana rero ngo yumva, ngo ireba umuniho wabo, ngo yumva umuniho wabo, ngo yumva gusenga kwabo. Imana nishimwe cyane, Imana nishimwe, Imana nishimwe. Hanyuma ngo umugabo umwe yari afite umugore, hanyuma ngo umugore yarabigize intare, yari yarigize intare. Ngo umugabo yatega babiri, ibintu bitugendaho tuzabyigaranzura, tubigende hejuru, abantu basigare bumiwe, abantu basigare bavuga ngo iyi ni ya Mana. Imana ishimwe. Umugore umwe yari yarigize intare. Umugabo umwe ngo umugabo ngo yataha, yagera mu rugo, ngo akigera mu rugo ngo yavuga ijambo ati: "Ariko ibintu ko mbona ibintu bisa." Murabizi abagabo rero, umugabo wiziriye mu kazi akaza, yagera mu rugo agasanga ibintu biri kuri gahunda, cyangwa se agasanga hari ibitameze neza, ngo yavuga rimwe, umugore ngo akikunkumura, ngo yakikunkumura akaba ahindutse intare. Umugabo agahita atuza, akavuga ati: "Mbabarira rwose, umugore mwiza, mbabarira, ntabwo nzongera." Agasaba imbabazi, araza ngo umugore wawe yaragushingiye ariko wabaye, ariko rero ngo utangarize ngo hari ayandi mahirwe. Imana iguhaye andi mahirwe yo kwimenya, Imana iguhaye andi mahirwe yo kuba wamenya ahantu wabariza. Ntabwo wari uzi aho wabariza, ntabwo wari uzi aho niyo Mana, ariko Imana ishimwe, Imana ishimwe. Hanyuma ngo umugore bakihindura intare, ngo yakikumura rimwe ngo akaba ahindutse intare, ngo ahinduke intare, umugore, umugabo agahita amera nk'imboga ziguye mu mazi ashyushye, ahita aceceka. Ariko ngo azame igihe kinini, ngo azame igihe kinini, ngo aho bigeze ngo ararambirwa, ngo arangije aravuga ati: "Ariko iyo ko mbona mbimazemo igihe kinini, ko mbona ibintu bimazemo igihe kinini, wajya imbere y'Imana nanjye nkareka Imana yangirira neza." Imana ishimwe. Barazamuka n'ibitabo, baragenda, baragenda, baragenda. Bamaze kugenda, baragenda, ageze ku musozi basenga Imana, arabwira ati: "Imana, ndarambiwe, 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 niba ari ikintu ndambiwe, ndambiwe umugore. Ndavuga nabwo akabahindutse intare, nabwo akabahindutse intare." Ngo haza umuntu w'Imana. Iyi Mana twiringiye, Imana dusenga iravuga, ntabwo ari iy'amagambo gusa, ntabwo ari iy'amagambo. Ninde wababwiye ko iyi Mana dusenga ari iy'amagambo gusa? Ntabwo ari iy'amagambo, barababeshya. Imana iravuga, Imana irakora, Imana ishyira mu bikorwa ibyo yavuze, no kubikora izagira gute? Izabikora. Imana ishimwe. Aravuga Imana yahinduye Sawuli, ikamuhindura akavamo Pawulo. Sawuli wari umuntu mubi cyane warenganye ubwoko bw'Imana, ikamuhindura. Nawe izaguhindura, izahindura umugore wawe, izahindura abana. Imana ishimwe. Umugabo ngo agera imbere y'Imana, baramubwira ati: "Reka tukubwire." Ati: "Turabona umugore yarakuzengereye, turabona umugore yari yikunkumura, akikunkumura agahinduka intare, turabona yikunkumura, akikunkumura agahinduka intare. Ariko mva tukubwire ikintu Imana ivuganye natwe. Iravubwiye ngo ugende umubwire ngo uyu munsi wamenye Intare yo mu muryango wa Yuda yanesheje, ari we Yesu Kirisito. Aravuga ngo ibyo ngibyo ntabwo bizongera kukubaho, uhereye umunsi wa none ntabwo bizongera kukubaho." Umugabo barangije ngo arataha, ariko ngo ataha yamenye Imana, ngo ataha yamenye Intare yo mu muryango wa Yuda, ya yindi yivuga intare zikava mu nzira. Imana ishimwe. Yindi ivuga abigize abiyise abagabo bakagira gute? Bakava mu nzira. Imana ishimwe cyane. Nanezerewe. Imana ijya inezeza umuntu, Imana ijya ikura umuntu igisuzuguriro, ikambika ikote hano nyine, ikambika ikote, agatwara bitabo. Imana ijya ihindura amateka sha, Imana ijya ihindura amateka, nawe nagushuke. Imana ihindura amateka, Imana ibigenza neza, Imana irabikora, abantu bagasigara basiganuza, abantu bagasigara bavuga ngo uriya niwe, ngo cyangwa niwe, uriya niwe wandi wa kwa runaka. Ariko ngo uzaze ubabwire uti niwe, uzaze ubabwire uti ni njye, arababwira uti ni njye Imana yagiriye neza. Hanyuma ngo umugabo ngo arataha, amaze gutaha ngo ageze mu rugo, ngo akivuga, ngo umugabo agira, umugore ngo agira ngo ni bya bindi, agira ngo niko byahoze. Ntabwo ari uko bizahora, si uko bizahora ku bategereza Jesus, ntabwo ari uko bizahora, ngo kereka bava mu masezerano ye na mama ngo abo ngabo ngo bazakorwa n'isoni. Ariko ngo abantu bakora umugambi w'Imana bavuga cyane ngo haleluya, aravuga ngo abo ngabo nta kintu bazaba. Ijuru nirishaka rikurwaho, imigezi nishaka ikame, ariko abantu bavuzweho n'Imana nta kintu bazigera baba. Ngo agera mu rugo, ngo umugore yikunkumwe, umugabo nawe aravuga ati: "Mu izina rya Yesu, namenye Intare yo mu muryango wa Yuda, imwe yanesheje, imwe ivuga intare, intare zigahunga, yayindi ivuga ijambo." Haleluya, haleluya, Imana ishimwe. Ngo umugore yikunkumwe, ngo biranga, ngo yari ngo biranga umugabo ngo abona natinye, ngo abona nacecetse, ngo ahubwo ngo arasenga, aravuga ngo: "Mva nkubwire," ngo igihe wampereye, ngo uyu munsi, ngo igihe kirageze, igihe kirageze kandi kirasohoye, igihe kirageze kandi kirasohoye, ubwo abatazi Yesu ngo bamumenye. Ashimwe. Nitwa Mushumba rero. Njye n'Imana turabashuhuje, turababwira ngo Imana ibahe amahoro, Imana ibahe amahoro. Abantu mwari mwarazengerejwe n'ibintu, abantu mwari mufite ibintu byabagenzeho, mubibwire ngo uyu munsi twamenye Intare yo mu muryango wa Yuda, ya yindi yivuga intare zikava mu nzira, ya yindi yivuga, ya yindi yivuga intare zikava mu nzira, udusi abagabo bakava mu nzira gatambuka. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Turanezerewe mu mitima. Imana ishimwe kandi namwe munezererwe kubw'ijambo ry'Imana. Uwo mugore ngo aratuza, ngo abona ibintu byanze, abona umugabo nawe yahindutse intare. Arangije aramubwira ngo: "Mva, byagenze gute?" Arambwira ati: "Uyu munsi namenye Intare yo mu muryango wa Yuda yanesheje, ari Yesu Kirisito." Aravuga ngo: "Niwe undwaniriye, niwe uneshereje." Nawe rero ndakwinginga ngo va muri ibyo, mu bidafite umumaro, usange Yesu akugirire neza. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Aya niyo magambo nandi kubabwira. Hanyuma ngo Abisiraheli ngo barasenga, Imana yumva gutaka kwabo, Imana imenya uko bameze. Nawe Imana uyu munsi imenya uko umeze. Ntabwo nzi uko umeze, ntabwo nzi uko wiriwe, ntabwo nzi uko waraye, ntabwo mbizi. Ufite ibibazo, ufite intambara, ariko Imana imenya uko imeze. Ariko icyo nkwigisha, icyo nkubwira, ni ukumenya Intare yo mu muryango wa Yuda, kuko niyo igiye kukurwanirira, kuko niyo igiye kukuneshereza, kuko niyo igiye kukuvuganira. Byaranze, ariko Imana irakuvuganiye mu izina rya Yesu. Intare yo mu muryango wa Yuda yaranesheje, ihabwe icyubahiro. Ndabashuhuje cyane kandi amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Umunsi mwigaranzure ibyabagendagaho, umunsi mwigaranzure, mugende hejuru ku bintu byabagendagaho, ibintu byari byarabafasheho ijambo. Umunsi nimufate ijambo mu izina rya Yesu, amen.